Ngiye kubasuhuza muri analize z'indirimbo, iki ari indirimbo ya kabiri dukozeho. Iyi rero yitwa Pretty Hurts cyangwa se ni ya Beyonce, irasobanuye ngo bariya twita ko ari beza na bo bashinjagira bashira cyangwa se babigeraho bavunitse cyane, nta mahoro bibahesha yo mu mutima, ahubwo baravunika cyane. Rero wenda indirimbo uyikunda, ekanze dusobanure ubutumwa buyiri inyuma, tumenye ikintu kiba cyihishe inyuma. Mu by'ukuri ni icyo ngicyo, mu buryo bwiza bwo gusobanura indirimbo tugomba kubanza gutanga samari y'iki indirimbo yerekeyeho. Iyi ndirimbo rero yerekeye ku mvune, ku kubura amahoro, kuri depresiyo, kutishimira ubuzima, kubaho ubuzima bw'ikinyoma, bituruka mu mihangayiko abagore bakoresha cyangwa abakobwa bayiruka inyuma y'iriya shusho y'ubwiza, kuri tubona inzira z'abamisi banyuramo n'abagore muri rusange, ariko si ngombwa ngo abamisi, tubona ko ari bwo buzima bwabo bwa buri munsi. Ndaba ashaka kuvuga umuruho uri inyuma yabyo, ukuntu bitwara amahoro, ukuntu bituma ubuzima bubiha. Ku bayibonye cyangwa se nuko batarayibona, mwazajya kuyishaka kuri YouTube. Iba yerekana abakobwa bari muri bootcamp. Bootcamp ni ahantu abamisi bajya cyangwa n'abandi bantu, si ngombwa ngo abamisi, aba bootcamp zitandukanye, bakahamara nk'ibyumweru bibiri cyangwa bitatu bitegura igikorwa nyirizina bazakora nyine cyo kumurika uburanga by'ubwiza. N'iki babaha rero buri kimwe, babaha amavuta meza, ibyo kurya, imyambaro, babaha inyigisho zijyanye n'ibibazo bazababaza. Tangira abo bakobwa bagenda byose barimo bajya muri bootcamp y'abamisi, hanyuma ubwo rero igihe kikazagera abandi bafite n'umutoza nawe ubatoza, ukurikirana ibiro byabo, upima mu nda ko hatabaye hanini, upima ibiro, upima uko amatako ateye, ikibuno, mu gatuza, byose uko useka. Igihe rero kiragera, iyo ndirimbo ikaza, igihe kikagera ariko kubera depresiyo ibamo, kubaho ubuzima butari ubwawe, ibyishimo byawe ukabyibuza kugira ngo uzagire iyo shusho igaragarira publike neza, ugasigara uri igishushongo. Nyuma rero aza kubireba agasanga ibyo bintu, ikintu cya mbere byamutwaye identite ye, nta byishimo, ntazi kwiberaho ku giti cy'abereho publike, agasanga yatakaje ibyishimo. Birangira rero agiye ahantu mu cyumba, aba yararunze udukombe, aba yaragiye atwara ibikombe nyine nk'ibi ngibi amakipe atwara, byose aba yaratsindiye yarabirunze ahantu mu kabati. Yarangiza yareba ukuntu ntacyo byamumariye, byamutwaye ibyishimo, agafata inyundo akabikubita byose akabimena bigasandara hasi. Indirimbo irangira arimo agenda mu bijanju by'ibyo bimene. Reka turebere iyo ndirimbo ikintu uko imeze. Avuga ko uyu muco utangizwa n'ababyeyi ubwabo. Ababyeyi, hano umugore ababwira umwana we ngo umukobwa wanjye rero wavutse uri mwiza ufite uburanga. Kuba rero mu mutwe wawe nta kirimo, nta bwenge uzi, ibyo ntacyo bivuze, ntacyo bimaze rwose, ntacyo bitwaye kuba nta bwenge uzi. Cyangwa ngaho ujye wigira mwiza, ujye wirimbisha, utunganye imisatsi muri salo, amenyo yawe yashyire ku murongo, ya borose igenera imiti ajye aba ari umweru, wambare neza, ibintu biri kuri sitire, icyo ni cyo gifite agaciro. Urumva ko ababyeyi ari bo batangiza urwo rugamba rwo kuroga abana babo b'abakobwa. Aha rero akavuga ngo just another stage pageant pain away. Pageant ni amarushanwa y'iby'ubwiza nyine, ako igihe kizagera akajya mu marushanwa y'iby'ubwiza uba wabara ukavaho. Aha I'm gonna take the crown without falling down. Ati kandi noneho ubu ngubu ubwo noneho wa mukobwa nyine wamaze gutozwa kuko ati ubwo nagize mu marushanwa y'iby'ubwiza tugiye ikamba ndaritsindira, ntabwo ndi butsinde gato. Aha
hanyuma urakati pretty hurts. Mu by'ukuri nubwo mubona abantu ari beza bafite uburanga kuri aba babuvunikiye bagiye muri salo, hari n'ibyo batarya bakicisha inzara kugira ngo bajye kuri tight. Ibi bintu ni umubabaro, ati nabo baba bababara baba bavunitse cyane uko mutubona, kuko nabo barimo ni naho bawivuga. Mu by'ukuri abashaka kuvuga ubuzima bw'ibyamamare, kuko ibi byose byazanywe n'uruganda rw'ibyamamare rwo muri Hollywood. Ati turababara turavunika cyane, kandi ngo perfection is a disease of a nation. Ati ibi bintu byo gushaka kuba nta makemwa mu by'uburanga, amatako kuri taye runaka, mu nda zero, igituza, amabere kuri iyi ngero, amabuno kuri iyi ngero, aho bitaharenga, umva perfection nyine, umuntu utunganye mu by'ubwiza. Ati iyi ni indwara yateye isi yose kugira ngo umuntu nyine abe ari nta makemwa mu by'ubwiza. Aha rero aravuga ati kuri televiziyo batwigisha yuko umuntu ufite imisatsi ya blonde, ubona ukuntu abazungu bakunda gutera amabara mu misatsi yabo ikenda gusa nk'umweru ukuntu, barabita blonde. Iriya misatsi y'abazungu barayikunda cyane, ya blonde yenda kumera nk'umweru. Reka tore uriya wimva bari nk'umweru, ariko nanone wenda kumera nk'isukari ukuntu y'ikigina, nuko nabyita. Ati kuri televiziyo bavuga ko umuntu ufite imisatsi ya blonde, akaba afite no mu gituza hanini, kandi akaba ari na munini, uwari we mwiza. Yes, tujya tubona nk'abantu b'aba strippers baraba b'amansuzi bari banini bafite ibibuno. Televiziyo ngo yigisha yuko abo ngabo ari bo beza. Akongera ati se mu majyepfo ho Vogue ni ikinyamakuru nacyo cy'ubwiza, ko cyongera kikavuga ngo abananutse slim fit nibo beza. Ati ubundi se ubwo ibi bintu byo si ikinyoma, tuzamenya dukurikira iki by'ubwiza isi yashyize imbere? Ko bamwe bavuga ibi bakavuga ibi, ubundi umwiza niwe tuzamenya dukurikiza iki ko bari kudukora? Akara n'akavuzeho ko kuvuga ngo wa mukobwa nyine batoje ibyo byose yageze kuri stage y'abamisi, icyiyumviro cye ni uko yumva ko agiye gutwara igikombe tu. Harimo ijambo rikomeye rivuga ngo ya ndwara yafashe isi yose yo gushakika umuntu ufite ubwiza bwa nta makemwa umeze nk'umumisi. Avuga rero ukuntu hano aravuga ngo try and fix something you can't fix what you can't see. Mu by'ukuri biriya tuba turimo tugerageza gukora biba bimeze nko gushaka kuvura indwara, cyangwa nimba ari n'imodoka cyangwa icyuma cyapfuye gushaka kugikora, ariko ntushobora gukora cyangwa kuvura ikintu utabasha kureba. Bisobanuye iki? Biba ngo urimo urashakira gutunganya umubiri nguha ubwiza bwa nta makemwa, ariko ntabwo ikibazo gifitwe n'umubiri, ahubwo muri roho twebwe twarapfuye twarashize. Iyaba twabashaga kubahaga muri roho cyangwa mu mitekerereze, umubiri wo nta n'icyo utwaye. Agakomeza aravuga ngo akavuga ngo nta muganga cyangwa ikinini byabasha kugukiza umubabaro cyangwa n'agahinda ufite, kuko nta ikibazo ufite nikiri muri wowe ubwawe, kandi nta muntu wabasha kugutandukanya n'umubiri wawe. Avuga rero ngo ikibazo ntabwo kiri muri uriya mubiri dushaka gushyiraho imbaraga nyinshi dukurikiye ubwiza, ahubwo muri roho cyangwa mu mitekerereze niho hari ikibazo. Uwahatunganya akakwihera amahoro yo mu mitekerereze, uriya mu ruho hariya amahoro ubuzwa no kwiruka inyuma y'ubwiza no kuri standard z'ubwiza zazanywe n'abo utazi.
zarangira. Akati ibyo bintu rero ubona mubona twisekesha twebwe abagore no gushaka guhakana umubabaro denial plastic smiles and denial no guhakana ko nta mubabaro dufite ti nta kintu ibyo ngibyo rwose byakugezaho tahubwo bizakugeza mu rwobo hasi bizakongera umubabaro byanyabyo ati kandi kagakobwa ujye ubona wondererwa murimo wireba nyine ubwo eti uzagira umujinya iyo ndererwamo uyishwanyaguze atubwo rero kubera umujinya nyine nyine bati kubwiza ni umubabaro ni umuruho ni ukuruha nta bite nta mutuzo mu mutima ati nubwo ngo tubona tuba dushira nta mahoro nta munezero ateka ikibabaje ni uko twabitewe n'isi nyine twabitewe n'abazanye izo standari z'ubwiza none byabaye nk'indwara nibo bazanye ibyo bintu byo gusetinga standari z'ubwiza abantu bose tukabwiruka inyuma ati nyamara iyo n'indwara bazanye twebwe iratumaze turi mu mubabaro agasoza rero abaza ba bagore n'aba bakobwa bagendera kuri za standari z'ubwiza aricyo bashyize imbere ngo iyo mu kazi harangiye mu buzima buri publique ahantu ugenda nyine wemeje cyangwa ya publique haranakwempressa iyo ugeze iwawe uri wenyine uri nko mu buriri no kurya no guteka byarangiye ukireba wowe ubwawe wumva unejejwe n'ubuzima ubayeho ziriya mvune zose wumva zikuneze It's just a masquerade. Tibyahehe kari ukwiyoberanya. Illusion has been shed. Ati noneho rero ibyo byose byo kwiyoberanya tuvuge. Iyo wageze iwawe biba byavuyeho rero. Nakubaza ngo are you happy with yourself? Unejejwe n'uko wayeho ubwo nibwo buzima ushaka. Ngibyo by'indirimbo rero ni icyo ngicyo bivuga ushaka kuvuga imvune hari abavuga ngo imvune z'abahanzi indirimbo irazwi cyane uburyo bandika bibagoye hano rero washaka kuvuga imvune z'abeza kugira ngo umugore cyangwa umukobwa azagere kuri ziriya standari z'ubwiza kujyana imisatsi muri saro gukoresha inzara aho rero avuga ngo it's so that needs surgery uzareba iyi ndirimbo hari ibintu bita plastic surgery babaga bakabaga nko mu maso bakagutera udushinge bavuga ko hari ahantu haguyemo wenda hari imiti batera hakazamuka bakahuza feeling up nimba hari n'abashobora kuba kwiyongeresha amabuno hari bakakuvoma ibinure bakabigutera ku kibuno biri nko ku nda cyangwa ahandi hantu bidakene bakabigutera ku kibuno ukagira amabuno manini bikorwa n'abagore cyane naho rero avuga ati so roho niyo ahubwo arikwiye kubaga uyu mubiri we urarengana rwose niho iryo jambo rero ryavuye murakoze rero kureba iyi ndirimbo no kumva ubusobanuro bwayo n'icyo yari igamije nzagaruka ku yindi nshuro tugiye kureba indirimbo ya Pinky yitwa Don't Let Me Get Me urakoze iyi ndirimbo nimba igushimishije ukabumva ari wayitura uzayimutore uzanyandikire muri comment bizanshimisha cyane burya binshimisha kurenza like naho ubutaha urakoze